Yesu ashimwe waramutse neza uyu n'umunsi wanjye uyu n'umunsi wawe kubera umunsi mwiza nongere gushimire akanyufata mu ijambo ry'Imana. Turimo turasoza ubuhanuzi bwa Danieli tugeze ku gice cyaho cya nyuma cya 12. Reka dufatanye gusoma uhere ku murongo waho wa mbere. Umunsi icyo gihe Mikayire wa mutware ukomeye ujye uhagarikira abantu bawe azahaguruka. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa, kandi benshi bo muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka, bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose. Mu mayerekwa atangaje Danieli yagize n'amayerekwa y'igihe cy'imperuka, niho hantu havugwa iby'ubugingo buhoraho mu gitabo cy'Isezerano. Niho hantu bavuga iby'ubugingo buhoraho mu isezerano rya kera. Ngo kandi benshi muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka, bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose. Mbibutse ko dusoma ibi ngibi dukwiriye kwibuka ko abakiranutsi yewe n'abakiranirwa bose bazazuka, bose bazabaho umuzuko. Dukurikije andi makuru nanone tubona mu isezerano rishya, tubona ko iyo mizuko izaba itandukanye. Reka turebe mu byakozwe n'intumwa igice cya 24 umurongo wa 15. Ngo kandi niringiye Imana, uyu ni Pawulo arimo kubivuga arimo yiregura imbere y'umutware Feliki. Ngo kandi niringiye Imana ntegereje icyo aba nabo bategereza yuko hazabaho kuzuka kw'abakiranutsi n'abakiranirwa. Pawulo arimo aravuga ngo mu byo yiringiye, mu byo ategereje n'umuzuko. Nanone turebye muri Yohani 5:28-29 ngo ntimutangazwe n'ibyo kuko igihe kizaza ubwo bari mu bituro bose bazumva ijwi rye bakavamo, abakoze ibyiza bakazukira ubugingo naho abakoze ibibi bakazukira gucirwaho iteka. Umuzuko uzabaho. None mu byahishuye 25 niho tubona itandukaniro ngo n'umuzuko wa mbere abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Hazabaho umuzuko wa mbere w'abakiranutsi, hazabaho n'undi muzuko w'abakiranirwa bazazukira gukorwa n'isoni nk'uko twabibonye muri Danieli. Ese ibintu bikwiye kutubwira iki? Bikwiye kutubwira yuko ibyo tuvuga twakira muri Kristo Yesu, uko tumenyesha abantu iby'ubu bwami, dukwiriye kubishyiramo imbaraga. Ni ukuri hari igihe twumvise inkuru zigatambuka gutya nta kintu zisize mu mitima yacu, ariko mbibutse ko umuzuko uzabaho. Turawutegereje, tuzapfa, tuzava muri uyu mubiri. Nimba Kristo atari yagaruka, tuzasinzira. Ariko nitukanguka, hazabaho abakangukiye gukorwa n'isoni n'abandi bakangukiye guhabwa ubugingo buhoraho. Ese ibintu uko ari iby'ukuri, hari ikintu urimo kubikoraho? Ese biteje, biraje ishinga umutima wawe, bikanguye umutima wawe kugira icyo umara muri ubu bwami, kubuhagararira, kubuvuga, kubwira abataramenya Kristo, ukababwira amakuru yuko Kristo akibabarira, yuko hari, yuko bakwakira ubuntu twahawe. Ese wowe urugendo watangiye kubana n'Imana ubyitwaye mute? Ese ubifashe nk'ibintu by'agaciro? Izi nkuru ni z'ukuri, ntabwo ari ibintu by'ibihimbano. Dukomeje ku murongo wa 3 ngo kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo mu isanzure ry'ijuru, n'abahinduriye benshi kubikiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Nuko Danieli bumba igitabo ugifatanishe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka, benshi bazajarajara hirya no hino kandi ubwenge buzagwira. Reka Satani ntakajye agucogoza ngo guca intege niba waruhagurikiye gukorera Imana, ngo akwibagize ibyiza bibikiwe abakanguriye benshi ku bukiranutsi. Ngo kandi abanyabwenge bazarabagirana, aba ni abakijijwe, ni abakiriye Kristo nibo banyabwenge, bazarabagirana nk'umucyo mu isanzure ry'ijuru, n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Nta nubwo tubikorera kubw'ingorano zitegereje, nubwo nazo zihari, ariko tubikorera kubw'umugisha twakiriye, tugahindukira, tugakizwa, tukaba twarakize urupfu rw'iteka. Dukwiriye guharanira kubibwira abandi. Iyo uzi icyo wakize, ukamenya iby'agaciro Yesu yakoze mu buzima bwawe, ugira ishyaka, ugira umwete wo guharanira kubibwira abandi. Dukomeje ku murongo wa 5 ngo nuko jyewe Danieli nditegereza, mbona abandi bagabo babiri bahagaze, umwe ku nkombe yo hakuno y'uruzi, undi ku yo hakurya. Umwe abaza wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi y'urwo ruzi ati, ibyo bitangaza bizagarukira he? Mbona wa mugabo wari wambaye umwenda w'igitare wari hejuru y'amazi y'uruzi atunga ukuboko kw'iburyo n'ukw'imoso ku ijuru, numva arahira Ihoraho iteka ryose ngo bizamara igihe n'ibihe n'igice cy'igihe, kandi nibamara kumenagura imbaraga z'abera ibyo byose bizahera ko birangire. Aha ngaha havuga ngo bizamara igihe bundi bivuga umwaka, ngo n'ibihe n'igice cy'igihe. Mu by'ukuri ni ubusobanuro budasesuye cyangwa se budafunguye 100%. Danieli yabibwiwe atya, natwe tubyumva gutya, abantu babisobanura mu buryo butandukanye. Ariko ntekereza ko iki igikwiye gufata ku mitima yacu cyane si ukumenya ngo ese bizasohora mu kihe gihe. Icyo tuzi ni uko bizasohora.
ndetse nabigishwa bayisu baramubajije ngo ese ni iki nico cyugiyogoramo ubwami bwawe ababwira ko atari byo bakeneye kumenya ahubwo icyo bakeneye gukora no gutegereza guhabwa umwuka wera kuko ibyo bihe bizwi n'Imana yasetinze igihe kandi kizigera kirengaho na gatoya ngo ndabyumva ariko sinabimenya ku murongo umunani ngo ndabyumva ariko sinabimenya mpera ko ndabazane databuja ikizaheruka ibindi muri ibyo ni iki aransubiza ati igendere Danieli kuko aya magambo ahishwe kandi afatanishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka bimwe Danieli yarabisobanurira arabibwirwa ibindi bamusubiza nkuko bamubwiye igendere ibindi bibikiwe igihe cy'imperuka igendere Danieli kuko aya magambo ahishwe kandi afatanishijwe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Imana yahisemo kuduhishurira byinshi mu byo tubikiwe mu gihe kizaza cyangwa mu bizaba mu isi, mu byabera babikiwe, yahisemo kuduhishurira byinshi ariko ntiyahisemo kuduhishurira byose. Ariko ibyo byinshi yaduhishuriye birahagije kugira ngo abera bahore biteguye, kugira ngo abera badatsindwa n'uburiganya bwa Satani muri none, kugira ngo abera bahagarare bakomeye mu Mana yabo. Imana yaduhishuriye byinshi ariko ntiyahisemo kuduhishurira byose. Imana ishimwe ko ibyo yahisemo kutumenyesha bihagije byatunga ubuzima bw'umukiranutsi rwose agategereza Kristo yemye birahagije ibyo yahisemo kubwira ngo benshi bazatunganywa bazizwa bazacishwa mu ruganda ariko babi bazakomeza gukora ibibi kandi nta numwe muri bo uzayamenya ariko abanyabwenge bazayamenya benshi bazatunganywa bazagira imbaraga bazacishwa mu bintu bikomeye bakomeze bezwe ariko hari n'abandi rwose bitazigera bireba niyo mpamvu dukwiriye gukomeza gusenga kwera imbuto kuvuga ubutumwa bwiza kugira ngo abafite umutima wo guhindukira bahindukire hanyuma banga ariko byibuze bazabe barabwiwe undi mumaro w'ubuhanuzi undi mumaro w'igituma Imana ishura ibintu nk'ibi ku buzima bwa Danieli hejuru ya twebwe tubihabwa abamaze kugira umugisha wo kwizera kugira ngo duhagarare twiteguye kugira ngo Satani atatuliganya kugira ngo tutayoberwe ibidukitegereje ariko undi mumaro ni ukuburira abatarakizwa kugira ngo bamenye ko ibi bintu ari by'ukuri bibatera hari aho guhindukira bagakizwa dukomeje ku murongo wa 11 nguhereye igihe igitambo gihoraho kizakurirwaho bagashyiraho ikizira cy'umurimbuzi hazaca iminsi 1290 hahirwa uzategereza akageza ku minsi 1335 nuko igendere utegereze imperuka kuko uzaruhuka kandi ukazahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira habaho kwiga kwinshi ku by'iyi minsi itandukanye inyigisho nyinshi zibikorwaho ni byiza kuzumva ukabimenya rwose rimwe na rimwe ugashira n'amatsiko ariko hari igihe umuntu yifuza kumenya ibihishwe cyangwa ibyo cy'imperuka kubwo impamvu z'amatsiko gusa reka nkubwire ko izo mpamvu z'amatsiko gusa ntacyo zimara ubundi dukwiriye kwifuza kumenya kugira ngo duhagarare ko dukwiriye guhagarara kugira ngo tuburire abandi kugira ngo tube maso kandi twitegure ntibikwiriye kuza kugira ngo bidutere ubwoba cyangwa tubyumve kubwo impamvu z'amatsiko gusa umva ijambo ryabwiwe Danieli asoza ntekereza ko ari naryo nawe ry'ingenzi ku buzima bwawe ngo ni ukwigendere utegereze imperuka kuko uzaruhuka kandi ukazahagarara mu mugabane wawe iyo minsi nishira ese uyu mugabane w'ubugingo buhoraho urawufite ese witeguye kuzaba mu kiruhuko cyiteka ese wakire Kristo mu buzima bwawe iri niryo jambo ry'indunduro ryabwiwe Danieli we yari asezeranyijwe ikiruhuko aragifite kuko yari amaze kwizera umwami abikiwe ubugingo buhoraho ese nawe utegereje kuzaragwa ubugingo buhoraho ese urabufite muri none ko tubwakira muri none ikindi gihe tukazabubamo tumaze kuva muri uyu mubiri tugiye kubana n'umwami wacu icyo nicyo cy'ingenzi ukwiriye guhura muri ibi ikindi umaze kugira umugisha wo kwakira ubugingo buhoraho muri none haranira kubibwira abandi era imbuto kugira ngo bari kumwe nawe bamenye Kristo waguhinduye senga kugira ngo batwikiriwe n'umutware w'isi watwikira ubwenge bwabo kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabarasira basengere kugira ngo igitwikirizo gikurweho reka tuvuge ubutumwa bwiza vuga kandi kuko mu kuvuga mu kwatura ubutumwa bwiza niho imbaraga zikiza abantu zibonekera wibyihorera kandi waragize umugisha wo gukizwa mani guha umugisha warakoze kubana natwe muri iki gitabo cya Danieli ugira umunsi mwiza